man. Things say they wise. What be this? What be this? Haze bagiye guhemba abakozi ndabona igihe cyo guhembwa cyageze uzo ubihimereye ku murongo Bayijan bayo fata amafaranga ugiye guhemba abakozi dore ukwezi kurashize boss narinje waje njanze ngo amafaranga ingango shara icyo gihe nyine yabivuna bataka none bana urabona harimo abakozi narindimo ibirarano by'amezi ntatashize bose yabahe dore inzara ni yose bagira uko bigenza yego boss ndayabaha oya aya ntabwo nayata umuntu yarya umuntu ngana nanjye buriya boss jewe buriya numbone gutya buriya jewe ngara amafaranga nakoreye ihute nyine wayakoreye wayakoreye yego boss ya shasi y'imodoka yo etaje urahazi ya shasi hari ahirya none se kwageze wacanga none ko nabankose mu bosira oya nabirenze nese urana rimwe sibaze nawe kunyonga nuko nakuya n'indanje wowe reka nkubita amafaranga 305 anyinze kubona hayi umusuru utega nkureho ijana cya waba ukoze ikibazo kameze neza boss tugende kameze neza nkuva karanepa gafite nawe nagiye kugutega nakubonye gafite morotiseri umva ni mpamvu Jesus! You think say they wise? You are a mumu man. What be this? Jesus. Mereza igikapu cyanjye. Jesus. Nanjye ndekurira ibyanjye. Mereza igikapu cyanjye. Igikapu ni icyanjye. Akomera. Mereza ni icyanjye. Mereza murapiki. N'ubundi. Ziko murwanira ibintu mutazi reka turebe iki gikapu muri kurwanira ikintu kirimo. Kwitwaza amafaranga ari. Oya nanjye reka mbagira inama yo kugiye kugenda.
ahubwo mureke kino gikapo harimo amafaranga tugende tuyagabane nyiracyo atadusanga cyane wowe se kandi ubije mu zamute mute amafaranga mbareba kandi turi shaka yo mwigira yose ntago muri buyacikane ubwo sibyo twabivamo mwaretse tukajya kuyagabana nyiracyo atadusanga nahano shangiye ibintu uri kuvuga ntago ndi kubyumva umva undi kano kagabo habanza kagahambira ibindi tukabikurikirana cyane rwose ibyo uvuze n'ibyo ahubwo tugahambira nibyo se byari birimo baretse tukakaboha yigusha reka tukavuga nese we kutangiye kufata imeze bite Oh, no, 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 no. dusubira ku byacu noneho ko twakaboshye muri rase ariko shamuranyaza ubwo giye uzi ko boss ari wonye iki boss ya mafaranga nayo ufite Igera yabonye umunsi ko nabyukanye mwako. Ubundi wowe byangiza gute bundi wowe? Kandi kanya ngo nukunyara, kandi kanya biki n'ibiki. amafaranga yose igikapu Amafaranga se ari yarwaye pe njyawe. amafaranga yarwaye nago nje nago ambwira ngo amafaranga yose amafaranga agiye he Njyewe sari he? Yari he? Ari he? ariko uzi ko wasanga kise handi ko nagiye kwihagarika we Uzi kari byo we. Uriya kwizacu tusubire inyuma. Jaho sha, jaho. iwacu nta muntu wigeze yiyahura iwanyu bariyahuye basha mu mezi igikapu hano rero nuramwahambire ni mu muhambure bande ndakubaza nawe ukize umutindi tugendere mwana amafaranga buriya badutwaye gute kuko mwatoye amafaranga mu bukuntu muyagaba wabyoroye wa mwana we saba abakobwa babiteye sha babivuze ukuri babimbwa muki ibyitoza mu rugaryi hanyuma imbwakazi gahambirwa